Nyisanzura aho tuza cyatuza ni ukuri, sibyo? Harira sinumira n'ibira wavuga nta soni. Rero mvira mu rugo vuba. Zamu zamu. Va hano, sohora hano umugabo hano. Kirase nari ndwaye. Ubuse ngenda gushaka kukubaza, ndagusuza nkubaza ngo ninde ukunyuzeho umusore umanutse yirukanka ajya kureba bene wabo, nawe nkaho utakumvisha ibyo nkubaza, ukaza umbwira ibyawe ntazi ngo ni ibiki. Ubwo se uri kumva ibyo ngusuhurije nkubaza cyangwa? Dore duhuriye ahakiruka cy'isore kimeze nk'ikibiribiri, dore kirenze iri. Sitope, gereza nta soni. Keze dutangiye kubizana aka kanya tuvugana, wibeshye ugira icyo uvuga nanjye mvuga ibyo ukorana n'umugabo, nta soni. Rugo gusa ndababwira ko imyaka yanjye bayangije, sinzi ikintu kinyonera. Noneho ndimo gusaba ngo mundangire umuntu uzajya ncungiriza imyaka, ariko saba ngo ibyo mbabwira ntabwo ari byo bareba. Kanyihere mama, kanyihere we, umva nuko kwimara kawe we, umva uriya mwiza mwana, uriya nani se uriya uzi ko biriya ari ibiryo bya boss? Isoni nako kantu uriye kumukare bya boss, ibyo kurya bya boss nyine, umugore we oya na umva tugende hanze cyane rwose. Kiyo menye ko ibyo ngibyo n'umwanya wanjye ntaye gusa, sibye nanjye n'Imana ya 25. Hako ubu paseri bw'ubugetura bo cya gikapu naguhaye nimugoroba kibitse cya kintu wamaye nijoro kinini kimwe nagenda gasunika nakirebyemo maze Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Shine! Leso maidishishikia. Ah, haleluya. Asante sana. Yesu ashimwe. Zamura icyubahiro. Mado tiny. Haro shine. Usiku zindukanye n'umwaka imbere yanjye. Ikibazo mfite gusa nuko mbona ureba nk'ikinyogote cy'amazi ntenge mu muriro. Urakora iki? Ariko ubundi mvugana n'abantu b'abasaza babatindi gute zamu kugenda. Ntabwo waba utamubonye asaza bikegeye rwose, namwe abakobwa rwose ntabwo babacaho ngo muyobere. Namubona se simukure ko aciye aha ngaha. Kuko iyo ushaka kwirukana abadayimoni cyangwa urabanza ugahagarara nkabo kugira ngo ubone uko ubaca mu mizi ubarandure. Uje kubera umutipe ntabwo uje ngo gukizwa, uje kubera umuhungu. Wowe uravuga nanyanga nzagaruka kumara iki? Urabaza amenyo y'inko kureba umunwa. Barimo ni kubaza ibigambo byose mwagiye muhurutira bitabareba. Wazanywe no kwicara kuri gate nawe wazanywe no mu masafuriya, mwinjira mu bibazo by'urugo rwanjye gute? Yesu n'izina rya Yesu. Yesu uri icyubahiro ni icyawe, ibyawe ibyo turya byose niwo wabiduhaye, turagushimye cyane Mana. Ariko kwifuza kumenya ibintu byinshi ku muturanyi ni byiza kuko ese uje kugura uje mu iperereza.